Baba bari kumbwira ngo nzave hano kuko ubu nzagende, ariko reka ntabwo nzagenda, ndibibaho, nzaguma hano mpaka. Si ibintu nzabibona ahantu hamaze kurara birenze. Mana yanjye, ariko ntacyo bitwaye, ubwo nyine turajyamo kora gato gato. Ariko se n'ubundi ko twabaga nakubuza iki n'abana, ko nta mukubuzo ngira, ntawo tugira? None ubu ndabigenza ute? Ariko narebe, reka mbitore bizuma. Mwiriwe sister, meze biteze? Komera cyane, duhobera musaza wakiwe. Uri kubagara se nta gakubuzo ufite? Meze bite? Ni kubyibawe, ahubwo se uzaza mu rukuzi akajya Ujya mpagara. Ujya kuwutira. Ujya kuwutira hese wo? Ubu se ndamutse ndi umukubuzo utwanira? Nawe dati uzirengagiza basi mu kigo cyose, nawe se twahaye indyo ya 500? Sha, ibyo bintu byihore se, wagiye umenya uburyo tubaye. Ese ndajya nkubura ibyatsi bituma bimeze gutya? Hoya, wagakubuye unoze, urarambira ibyatsi ugira igihe aho kugufasha reba imbuga uba ugize. None se ubundi ni Ese uba hagize nk'umuntu, nk'umusore uza kugusura, nta bakobwa bansura? Umusore? Ntagenda. Azaza avuye he? Zizaguma hano. Mbese ntabwo uzajya gushaka? Nzajya gushaka amagana heza? Eh? Kagira inkuru. Basi ibuka ku bwanyu nyine kubanza kuri cya kibazo cyo gushaka. Ese bite? Kuko se wari wambwiye ngo uzambwira ahantu ye umuntu uzaza kubimbwiraho neza, utambwira uwo. Ubwo rero nawe ntabwo byabaye gusa, ubwo nagushakira umugabo. Nyine nkaho ushaka ko ngenda, wagakwiye kubingendera. Ese ubwo wajya utembera, hari igihe wazahura n'umusore akagukunda. Ese nintembera noneho n'utwo dufite mu nzu ntabwo bazatudutwara we? Oya, ubu noneho hari ahantu ndi gukora akayede mvuye mu kazi, nubwo batampembye, ariko ejo dushobora kuzabona ku dufaranga. Ariko se ko nzi ko wagiye wambaye ingofero y'akazi, wayisize he? Ingofero y'akazi yaraye, nabonye ndamutse nze nyambaye byaba akavuyo. Cyangwa yayitanze? Oya. Baguha amafaranga? Ntabwo ndayigurisha, ariko noneho se nawe ndi kubona ariyo gahunda. Mbese ubu nuyitanga nturajya ujya mu kazi, se ubona ntabwo uzakwicara? Naryihanganiye ntuzaho kugira ngo ntuze ko wanze gushaka nyine ngo nanjye nibohure nze mbona ku mafaranga. Yego. Nawe uri kumva umukino. Aranganye cyane, ariko buriya. Ariko hari umuntu yambwiye ko azagusura, nari nzi ko yanaje. We. Azaza, ubwo nawe ubwiye ngo azakugira inama undi tutabeshye yashatse umugabo se. Ubundi reka kubaza ikibazo kimwe: wowe ko mbona uri gusaza nk'ivanjiri, harabura iki ngo nawe uze? Iyo ubwira musaza wawe ndaguhahira buri munsi, urarya ntuko ukambwira ngo ngewe ngo nshaje nk'ivanjiri, ndeke guhaha ubibone. Okay, gute umbwira ngo urampahira, ndabyumva nibyo. Ese njye uba washyize hano mu rugo, ngiye turiya tuntu bakaduterura, wambwira ngo iki? Gakumiro karagwira, utwo tuntu baterura se ni utuye turi mu dusafuriya turi mu nzu, nta biryo bihari batwaye. Niba dutwara se Utwo dusafuriya ukazana ibyo biryo, uzabitekera? Nibyo kubagara ntabwo utwo dusafuriya hatari ibiryo no gutuma uzi ko dutuma mvuga ugatuma nananirwa. Reka nkubwire, utwo dusafuriya hano hatari ibiryo, utwo dusafuriya, uwo muntu yaza kumva udusafuriya ni injamani bakigura. Ninjamani? Nta gafuka Ikiro kari cyabyo mu nangahe? Uno turamubwira umusaza wawe, hano mu nzu nta gafuka karimo ngo barasiba. None se reka noneho nimba wumva ashaka gushaka, njyewe nicara aha nzirirwa ujya gukora, uze nawe utuntu ducunge, noneho nanjye nyine nzajye gushaka ube umugabo mu rugo. Ariko se nkwambuye intebe ute? None se nyine washatse umugabo? Banza umenye ngo nawe umaze gusaza, do imvi zabawe. Reka nkubwire, reka nkubwire, uyu ni umurage ababyeyi basize bambwiye ko nzagushyingira, ariko kanubwo uri kureba agahinda ntera. Ese ubu wowe ntabwo wankingira urimo ugwawera? Noneho nkazana umugore nkagutungana n'umugore wawe. Uzagenda uzana umugore wawe iwawe, nanjye nzaguma hano ngaho, uzantungire hano iwacu. Ariko urasa. Noneho rero reka nkubwire, umugabo warakuruhira, uzi icyo kintu, uzi ukibuka, ubu uwo mugabo azakuzana ari gushaka inzu n'uburyo azatunga umugore, sibyo? Ariko njyewe ubu nanjye umugore wanjye ndi kumuruhira, wabyumvise? Umugore wanjye ndi kumuruhira, wowe se? None se ndaruhira umugore wanjye nawe nguruhire, kandi hari umugabo nawe uri kukuruhira cyane, kubera ko niwe murage ababyeyi bagusigiye. Okay, njyewe rero imbaraga zanjye zo kukuruhira zirarangira. Shaka umugabo, bidashatse umugabo ubitekerezo, nirongera kubonana nawe umbwira gutya. Sister, njyewe tuzamerana nabi. Uzi ko nawe amafaranga niriwe nkora akayede bayampaye nta nacyura. Uzajyana he? Najya muri resitora nkarya uburayi gatya. Washaka umugabo? Reka babwire, si wowe nturi kubikora. Ubwira wumva ntabwo avunika. Sawa. Niba wumva ko ushaka kurya, urumva? Sawa. Nyine umva. Niba wumva ko ushaka kurya ntariye, ntacyo bitwaye. None se nimba urashaka gushaka umugabo? Ahari wenda ningwamo hariya ni muzishima. None se ubundi aho kujya nyine ugume ungora gutya nyine, nimba wumva utashaka nyine ubwo biragenda. Kandi uzanajya. Shaka umugabo muko bitari birakure nigende. Uri kumbwira ko utakubwira. Ujya se kandi? Uriya massage ngiyo ari gukora. Ase nta garafere wawe, nta na siko bose ni kimwe. Nanjye mama buriya byaranyobeye pe. Yewe uriya wowe nitwa narebye none ngaho siko ngo kubyara ngaho niba uvuye mu rugo urahavu neza. Babona yagukurikiza koko. Nyine abona. Babona yankurikiza bigakunda. Nyine ari kubona umaze gukora, ariko humura icyo yakora cyose ntabwo. Mutinyuka muvuge ngo njyewe ntacyo nakora. Muri kungambana neza, we ngiye kuvana mu rugo rwanjye kandi wa mugore we nagutera inda y'abana 10, byibura byari 10, ubwo bushaka niho bizarangira. Musubire mu nyuma muri kuvuga. Uravuze ngo ntabwo nagira ate mu rugo rwawe. Nta kintu uvuze uretse gato nkibaza. Ubu wowe kurajya wirirwa mu ngurube, wirirwa mu bifufu, ukumva ntacyo wiyumva. Uzi ko abana bose mungana bamaze kubyara abana kandi afite n'ubuzima. Ntabwo nabyaye narasuze. Muhu tubira mu rugo ndeke njye n'umugore dukomeze ubuzima bwacu. Nanjye ndaho najya ku rugo. Wabuze iki? Wabuze iki? Umwana. Wa mugore we, ibyo wabuze nabyumvishe ikintu kimwe. Ese n'umwana? Wabuze iki wowe? Nyine n'umwana. We nawe ndakwiya. Wabuze iki? Ariko nyine kuza gukora ngukorera nyine business zawe ntabwo ahubwo buri gihe. Banza unyemere. Tugira mu rugo. Wambwira. Kuba yita mu gihugu. Bagiye kugezamo Ko ngusumba kurya byinshi kurusha uracyagiye uzana ibihembo. Ubwanwa bukogosha buri munsi kugira ngo ubone ko umwana. Umuntu urasaza ukagira ngo ni ivanjiri cyangwa ubutaka. Imana usanga rwose niba nshaje sinkuru wowe mukuru kuri Ngurusha imyaka 40. Wowe ufite 20 n'ingahe? N'umwe. Nazanye umugore ufite imyaka 15. Wowe imyaka yose igera mu 8 irenze kuyo nari mfite. Ni gute utashoboye umugore? Ariko papa warihuse, impamvu wowe wamushoboye niko nyine wari ufite ibyo wamutungisha. Ubwo rero shaka uburyo utangira kuzinga. Aho uzajya uzambwire mpagushakire, ariko singushaka aha ngaha. Navuze wabyumvishe. Papa nabyumvishe ariko ntabwo byashoboka. Ntibyashoboka mu rugo rwanjye. Mu rugo rwawe ariko ntabwo byashoboka. Do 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 Se do ko do. manuka wigira aho wagira ngo umwana se wamubyaye twagira banamutahanye hano mu rugo rwawe. Urabona adakuze. Arakuze. Sindi kugusazura, we ni kuvuga ngo tunabyare n'akandi kana kugira ngo ngusazure ukanga kubyumva. Hanyuma uyu urabona akuze ku buryo aho gukurikira. Ivanjiri cyangwa ubutaka. Ko garafurere wewe utaramubwira ngo ajye gushaka umugore. Mukuru wawe fesitiri umenye ko afite icyo akora ahugiwemo. Wowe wabuze iki? Ariko nanjye ntabwo nirirwa njyana. Ntabwo yirirwa mu bintu byakora, ubu ntiyiriwe ku mashini, reba uburyo ari gusa ubu urabona nta kintu amaze muri uru rugo. Uramushyigikiye? Cyane Ajya rwose. Sinumvisha uvuga ngo mashaka kujyana. Nagenda turajyana. Aha inzira Aho kugira ngo umusohore ni igihe wabimubwiraga reka tujyane. Singa iyi nzira. Okay. Ese uriya mugore ajyanye n'umuhungu wese bazashakana izahera? Ariko abagore ni impunzi. Ubu nyine ariko arasohotse mu rugo aragiye n'umuhungu we. Ubwo ujya ureba ibaze ko siko noneho ambwiye kugenda hejuru yawe wajya utekereza ku byo siko ari kukubwira, basi ko hari n'igihe ndeba ngasanga bari nabyo. Nyine mama bari byo, ariko papa nyine aba ari gushyiramo imvugo mbi pe. Nyine ntagaruka kwanza reka usibwira ngo arakwanga papa wawe. Ubwo amenya ko ndi umwana we. Ntabwo ari uko akwanze, wowe genda usubire mu kazi unitekerezeho nyine, ushyire ubwenge ku gihe, ujye umenya uko umwitwara. Urabona isuka agira n'umujinya cyane, kubaka ko iki gihe nyine biragoye, ntabwo nasinya urugo kubera wowe, sibyo? Genda usubire mu kazi, ubwo turaza gusubira ku mugoroba uvuye mu kazi, sibyo? Kandi ujye wiyitaho. Warahisemo kujyana n'umuhungu ayo sheri. Hamagara, habaye iki? Ariko mana yanjye, abagore baragwira gusa. Wari ugiye eh? Wayawe nyifatira. Mada, wari ugiye? Nari ngiye nk'uko wari ubimbwiye, nese ngitekereza ko iwacu bapfuye. Waranagashize. Ubwo wari ujyanye n'umuhungu wawe gushaka, ubwo se ari kubutunzi ni nyinshi. Ushaka si iki? Wowe ndi kumwe nawe ubaye ntacyo umariye, ngo ndajya gushaka abasa nimba uri kunyirukana rero wanshatse imbere ndondo wanyemera. Eh, uriya muhungu wawe yakwemera? Mama, gishatse kuvuga ko nanjye ngiye gushakana n'umuhungu Se wawe? ntiwari umukurikiye? Ariko abagabo babaye Eh, ahubwo uriya gahunda yanjye. Oya, winyifatishwaho, tekereza ku magambo ubwiye umwana noneho agiye no mu kazi. Ahubwo ntagaruka ahangaha, ndashaka kubaka urugo. Nawe umuryango urawubaka umwana adahari? We ni iki cyawe se? Ubuse hagati yanjye ari kuza kwitana ku Nyine we ni iki cyawe? Uyu ni umwana wanjye. None Ariko se njye nta kandi ko kumusoma. Eh, n'ubu ngubu se azahora akubura ubu byakana k'agakobwa kajya kagukubura, urumva atari ibyo? Nese ubu kumbwiye ngo njye iwacu uramubyarana nawe? Ahubwo nanjye kureba ko wageze, ariko abigiye kureba ko wageze, ariko Imana ishobora nose madamu nyine kiriya kibazo cyo kuba twabyara gusa warabana. Nta isoni uri no kubisubiramo. Ubu nyuma y'amagambo umbwira uri kumva ibintu byo kubyara ikiri kumbwira, ngewe mba mfite umwanya wo kubyumva. Ariko ujye umenya neza ko abana babiri buriya. Niko se mugabo, igihe ubona ndi umugore mubi ku buryo nabura umuntu wankunda? Ndeba ariko. Kandi warambwiye ko ushaje. Nyine ndeba, oya, wabibona igihe ubona ndi mubi cyane. Iyi nakubonye ntareba. Ahubwo iyo twe turi kuganira ko neza. Ibintu byawe byo kubyara byibagirwa. Wumva, nimba ushaka ko ngaruka mu rugo rwawe, ujye gusaba umwana imbabazi kuko wamubwiye nabi, wamubabaje pe. Njye gusaba umwana imbabazi? Njyewe umugabo muri uru rugo, njye gusaba umwana imbabazi? Ahubwo ubwo ni ukuvuga ngo nimba ushaka ko musaba imbabazi, ahubwo we ntagaruke. Ok, kampamagare mama. Urakomeye? Ndashima Imana. Mbona utishimye, byagenze bite? Ashawe, ni ibyo nyine tu, ariko ntabirenze. None se indi makuru y'iminsi? Ah, makuru nyine ari aho gake tu, aragenda. Eh, uranzi, uranyibuka ko tugeze guhura? Ntabwo isura bwa mbere nyibonye. Eh, ni izina utazi? Ah, n'izina buriya sinzi, iyi ntabwo ndyibuka neza ko. Nanjye nigeze nkubona, ndi kwibuka neza, ariko nakubonye nyine numva ndagukunze pe. Ewe. Gusa ndabona uno munsi ubabaye, sinzi uko byagenze. Nakubona umeze nyine nk'umuntu wishimye, ariko uno munsi ndi kubona ntazi. Sha, iminsi yose ntabwo ihora isa kabisa, ntabwo ihora isa. Uno munsi byanze? Byanze kabisa. None se ko nari napanze kubikubwira se, urabyumva gute? Ok, ntacyo bitwaye, ariko ntabwo nahita musubiza aka kanya, ntabanza mbitekerezeho kugira ngo igisubizo hanyuma. Urumva biremewe, biragoye? Ntabwo bigoye, ariko nuko iminsi yose idahora isa. Uno munsi ntabwo uri muri mood. Se ubundi niki cyakubabaje? Icyambabaje se, ko numva atari ngombwa guhita mbikubwira. Kubera iki? Ntabwo ari ngombwa. Uzabipanga? Iyi nzabikubwira. Mbese wambwiye umunsi nzabona igisubizo nkamuha? Umunsi? N'ejo ni umunsi nabikubwira, ntacyo bitwaye, ariko ukuyemo uyu munsi wa none. Ntacyo, ubwo tuzareba, nzagaruka. Ntacyo bitwaye. Ko muri ibi bigwera ngo keba waje kuntahita we, ariko se buriya ra ntabwo yaba ari byo? Igihe cyose musaza wanjye bari kuntoteza ngo ninjye gushaka ibiki n'ibiki, ariko buriya gusubiza umuntu ako kanya direct utabitekerejeho ntabwo aba ari byo.